Alexa shimwe bene data ndashimira Imana iduhaye umwanya wo kwa ijambo ry'Imana ni ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa kabiri rwa Samweli ibice 11 n'ibice 12 n'indi dusanga muri Zaburi 51 n'indi dusanga muri Matayo 23 n'amagambo menshi ariko n'amagambo meza y'umumaro ijambo numvishe twasangira ni ijambo dusanga muri Matayo 23 n'amagambo avuga ukuntu dukwiriye kuba imibereho ikwiye kuturanga nk'abakristo b'ukuri Imana idufashe cyane ijambo ry'Imana ku murongo wa 11 na 12 ukomeje kumanuka n'amagambo y'Imana atubwira ukuntu ngo umuntu wese wishyira hejuru azacishwa bugufi ngo ari kuca bugufi ngo azashyirwa hejuru Imana idufashe cyane kenshi twigira abantu bari hejuru guca bugufi ni kuturanga mu mitima yacu bitewe n'uko araho Imana itugejeje ishobora kuba ari ubutunzi ishobora kuba ari ubwenge ishobora kuba ari impano Imana iguhaye ishobora kuba ari icyubahiro ndetse n'ibindi tugasanga kenshi twibagiwe Imana ahubwo dushatse kujya kwishyira hejuru tukibagirwa Imana yadukuye hakomeye ariko ijambo ry'Imana rikutwira ngo duce bugufi mu byo twese kuba turimo duce bugufi dukorere Imana twitinya tuyubaha ko n'iyo bidukwiriye nk'ubwoko bwayo Imana ishimwe cyane ijambo ry'Imana yavuze ngo muzabona ishyano ngo abafarisayo ngo kuko ngo murya ngo z'abakeneye ngo kandi ngo mukagira n'amasengesho y'urudaca Imana idufashe cyane biragatsindwa nk'abantu b'Imana biragatsindwa abantu bamenye Imana yuko twakora ibintu dusa nk'abantu bashaka kubeshya abantu dushaka kwiyoberanya biragatsindwa icyama Imana ikadufasha kugira ngo Imana ishyire umubano wacu nayo mu mitima yacu kugira ngo tubashe kuyikunda mbere na mbere mu mitima yacu kugira ngo biri mu mitima yacu bisoke hanze biragatsindwa kwiyoberanya biragatsindwa ko umuntu yabagaragara nk'umuntu ukorera Imana yabagaragara nk'umuntu w'umukristo ariko mu mutima wakabizi neza ko nta nzira z'agakiza zirimo Imana idufashe cyane ijambo ry'Imana rikuvuga ko ngo bari farisayo bakora ibintu inyuma bagaragara nk'aho bakishijwe ariko mu mitima yabo nta birimo Imana iturinde biragatsindwa Imana dufashe hari n'ahandi bavuga yuko ukomeje kuri iyo bice bigera ku 11 kumanura havuga ukuntu ngo abafarisayo ngo bagerageza gushaka ukuntu ngo umuntu umwe akizwa ngo ahindukira ngo ajye mu idini ryabo ngo ariko bakagwisha ngo bari abakubyishure byiru umubare wabo bahindu Imana idufashe cyane biragatsindwa ko dukurikiye cyose kugira ngo twireme ibice cyangwa tugire ikindi kintu kibi tugeza ku bantu ahubwo ibikwiriye nuko mu mitima yacu hamo inzira z'agakiza ibikwiriye nuko mu mitima yacu hamo umwuka wera w'imbaraga za Kristo kugira Kristo akaduhindura muri twe kugira ngo ibyo dukora byose ibyo tubayemo byose bereze izina ry'Imana icyubahiro bituma abantu bamenya Imana kugira ngo bituma abantu bagwa bituma abantu bakizwa aho kugira ngo bituma abantu bava mu byizerwa Imana idufashe cyane ndabase Senyera bene data nanjye nisengera kugira ngo uyu munsi ubwo dusoma ijambo ry'Imana dusenge ufate umwanya usenge ubwire Imana ngo Mana ndifuza yuko uko ugenda unzamura mu buryo bumwe cyangwa ubundi unyigisha guca bugufi unyigisha kuba umugaragu w'abandi kandi undinde kuba nk'umufarisayo kugira ngo igihe cyose ibyo nkora byose ne kubikora kugira ngo abantu bambone cyangwa banshime ahubwo mbikore ku bw'izina rya bene data nagira ngo mbasabe dufata umwanya tubitekerezeho tubisengere tusaba Imana muri iyi minsi ubwo ubukristo bwaba ibintu bigezweho abantu babikora kugira ngo babashime cyangwa umuntu agaragara ukundi kuntu ndasaba Imana namwe mbasabira kugira ngo dukore ibintu byose ku icyubahiro cy'Imana ariko umubano wacu n'Imana utangire mu mitima yacu umubano wacu n'Imana utangire mu buzima tubayemo utangire mu migambi yacu no mu bitekerezo byacu mbere yuko abantu babona ngo turakijijwe mbere yuko abantu babona ibyo twambevuye ngo turakijijwe mbere yuko abantu babona ibyo dukora byitirirwe ko dukijijwe ahubwo icya mu mubano wacu n'Imana ugatangira mu mitima yacu ukada Imana ikaduhindura by'ukuri Yesu Kristo agahindura imitima yacu akadushyiramo gukunda ibyo akunda kugira ngo nabo tuzahura nabo bazabone Kristo uri muri twebwe twe kuba nk'abafarisayo twe kugira ikintu na kimwe dukora kandi kibi kandi twitirirwa izina ry'Imana twe kuba nk'abafarisayo ngo bajya mu ngo z'abapfakazi bakabiba bakabarya kandi bitwa ngo n'abakozi b'Imana ngo bagira amasengesho y'urudaca Imana ibiturinde Imana ibaherize umwisha bene data ikintu narangiza mbifuriza namwe nanjye niyifuriza
nuko twagira guca bugufi mu mitima yacu kandi tugasenga ngo Imana iduhindure mu mitima yacu kugira ngo dukore ibyishaka mu mitima yacu duhinduke duse na Kristo kugira ngo bigaragare n'inyuma abantu bamenye Imana kuko ntago abantu bamenye Imana mu magambo tuvuga ahubwo bimenyera mu mbuto twera muko tubaye Imana idushoze rero icyo nabifuriza nange nifuriza nuko twabana n'Imana kandi tukarushaho gusanayo bivuye mu mitima yacu panuka abantu batubona Imana ibahereza umugisha. Shalom, shalom.